Ejo ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatanu hari ku itariki 3 z'ukwezi kwa kane mwaka w'2022 nibwo umunyarwanda mu gihugu cy'u Bufaransa Marcel Nshuti yagejeje ibiribwa ku murenge wa Kigarama bingana na toni 10 aho ni mu karere ka Kicukiro. Ibi biribwa bikaba bigenewe abaturage batuye muri uyu murenge. Ntibyari byoroshye kuko aho yabikuye habanje kubaho amananiza, dore ko ibi biribwa yari yabyishyuye mu gihe cy'iminsi 3 mbere yuko ajya kubifata. Ariko byaragoranye cyane, abaturage bari bizeye ko barara bariye ntabyo baraye babonye, babipakururiye hagana mu masaha ya nimugoroba. Ariko byaraye ku murenge wa Kigarama. Ibi biribwa bikimara kugera ku murenge wa Kigarama, itsinda ry'abantu bari biteguye kubigabagabanya muri envelope nk'uko umurenge usanzwe ubigenza iyo ubonye imfashanyo yaba izitanzwe na leta ndetse n'abandi bafatanyabikorwa n'izindi nshuti z'uyu murenge babigenza. Kwaninze tuvayo bataratangira kubiha abaturage. Mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu ku itariki 6 nibwo twongeye kuzindukira kuri uyu murenge wa Kigarama dushaka gukurikirana ngo turebe ko ibi biribwa bigera ku baturage neza. Twahasanze abantu babiri barinda uyu murenge maze batubwira yuko ibiribwa batangiye kubikwirakwiza mu baturage. Mu kagari ka Bwera Nkori, tukimara kugera ku kagari ntago byatworoheye kubona makuru y'aka kagari, dore ko uwaharindaga yatubwiye yuko nta biribwa biheruka kugera kuri aka kagari. Wahamagaye umuyobozi w'akagari ariko inshuro zigera kuri 3 ntiyatwitaba. Kongeye guhamagara umuyobozi w'umurenge maze tumubaza aho iki gikorwa cyo guha abaturage ibiribwa kigeze, atubwira ko batangiye kugikora ariko muri aka kagari ka Bwera Nkori ko ho batari bageramo. Iba ariko bitandukanye n'ibyo umuyobozi ushinzwe imibereho myiza muri uyu murenge yaramaze kutubwira, kuko yaramaje kutubwira yuko batangiye kubitanga muri aka kagari. Ni kimwe nk'ahandi hose. Turimo turagerageza gufasha abafite ibibazo byo kubona amafunguro ku nkunga ya leta no ku nkunga y'inshuti n'abafatanyabikorwa bandi, hanyuma bakagerageza kusaranganya nyine kugira ngo hatagire ubure byo kumufasha. Ubu uyu munsi hari abo mwabigeneye? Yego. Ubwo ni nka hehe ku buryo wenda umuntu yanajya ukajya kumpayo nkabaza umurenge nagezeyo naho? Ujye mu kagari ka Bwera Nkori mu mudugudu wa Nyenyeri. Mu kagari ka Bwera Nkori mu mudugudu wa Nyenyeri. Icyakora umuyobozi w'umurenge we yahise atwohereza mu kagari ka Karugira, naho ngo niho bari kubitangira maze twerekezayo. Ariko twasanze naho ntakiriyo. Yahise atwohereza mu kagari ka Karugira, naho ngo niho bari kubitangira maze twerekezayo. Ariko twasanze naho ntakiriyo. Impungenge ni zose ku baturage. Umuyobozi w'umurenge, dore bimwe mu byo yadutangarije ubwo twari turimo dukurikirana iyi nkuru. Marcel waduhaye wafashije abaturage ba Kigarama kuza toni 5 z'umuceri na toni 5 za kawunga kugira ngo abaturage bahuye n'ibibazo bameze neza batabayeho neza muri iki gihe turi gukumira iki cyorezo cya coronavirus, babashe kubaho uko babayeho neza, babashe kubona ibyo kurya. Yego. Ubu rero twatangiye kubitanga, ubu tumaze kubihaho abaturage 517. Ariko ntabwo twari bwarangize kubitanga kuko biza byunganira inkunga leta yatanze. Ni nayo mpamvu bashyizeho yuko umuturage abantu bazajya bashaka gutera inkunga y'ibyo kurya abaturage bizajya binyura ku rwego rwa leta kugira ngo bibashe kunganira bimwe leta iba yatanze. Abatabashije kubona ku nkunga ya leta nabo babashe kubona icyo kubatunga. Ubu rero ndizera ko kubw'iyo nkunga n'abandi bazakomeza kugenda bagira umutima wo gufasha no gutera inkunga abaturage b'umurenge wa Kigarama, bazabaho neza muri iki gihe abantu bari kuba mu ngo batagikora ka kazi kari kabatunze umunsi ku munsi, kuzageza igihe tuzongera kugirira ubuzima bwiza icyorezo cyarangiye. Giti, none hari ahantu mwaduha nka sampo y'ahantu muri kubitangira kugira ngo n'abaturage tubavugisheho batubwire nabo uko bari babayeho, niba koko inkunga yari ikenewe? Inkunga yari ikenewe. Ndumva
ubu mu tugari twose twa ngeze mu kagari ka Karugira karabitanze ushobora kujyayo bakagira ugeze ushobora kugerayo mu gitifu w'akagari yagufasha kugira ngo akwereka ubu twari dusa nk'aho turi mu kagari ka Bwerankori Kabwerankori rero ubu ntago bari bwahe imidugudu myinshi ntago bari bwagira imidugudu bagira myinshi baho ubu nibwo bagiye gutanga ariko mu kagari ka Karugira tumaze kubona ubu ngubu umwa kakarugira umuntu ahageze yabona abantu yabona na gitifu tubaha ikaze mu mwese muri hirya no hino mu mpande cyacu cy'u Rwanda bari Rwotamasimbi nk'uko dukunze kubivuga ngira ngo dukomeje kubifuriza gukomeza kwirinda coronavirus nka virusi yugarije isi yose iri gutuma abantu rwose ubuzima bwabo bwinshi bujya mu kaga benshi baranduye iki cyorezo abataracyandura nabo bari mu ngamba zo kugira ngo batacyandura so ni ibintu rero bisaba kugira ngo abantu twese dukomeze tufashanye kandi tugirane inama muri kano kanya rero turi mu mujyi wa Kigali aho bakunze kwita kaze Mateusi turimo turareba uburyo barimo bapakira ibyo kurya bashyiriye abaturage bo mu murenge wa Kigarama ni mu karere ka Kicukiro ngira ngo murabona abasore b'inkorokoro araza rwose abyikoreye abipakira mu modoka ibiro jana hafi rwose abari ibiryo rero bigiye gushyirwa abaturage bo mu murenge wa Kigarama ni ibiryo rero byatanzwe n'inshuti yaba baturage dore ko avuga ko ariho yakuriye ariho yabaye ariho yakoreye buri kimwe cyose mu bigendanye n'uburyo umwana avuka kiga anatandukanye yitwa Marcel Nshuti niwe wagize iki gitekerezo cyo kwitanga aravuga ati abaturage biwacu abanyarwanda ubwo bari muri ibi bihe turabizi neza ko hari ababa bafite nyango murabona abasore rwose ko bari kuzana ibintu bari gupakira ngira ngo rero yaravuze ati reka mfashe abaturage biwacu iki rero ni igikorwa cyiza twashishikariza abantu bose cyane cyane ababa hanze y'u Rwanda bafite ubushobozi dore ko ubushobozi bwacu tubyemeranyeho hari abo usanga capital yabo iri hejuru cyane yacu asanga bafite bo amafaranga ku buryo bafasha abanyarwanda mu buryo bwo kubaho rero iki ni igikorwa cyiza kandi n'abantu baba babikoze bibagiraho ingaruka nziza dore ko gutanga biruta guhabwa nkomeze gushimira rero cyane abantu mwumvishije igitekerezo natwe cyacu dufite kandi abantu bagiye batubwira bati rwose nimukomeze mwihangane turakomeza natwe tubagereho abaduhaye promise turizera ko barakomeza kugenda badusura kuko twari twabibabwiye ntabwo byari uburyo bwo gukina iyo twaje nk'aha dukoresha uburyo bwo kuhagera tuba twashatse uburyo tuhagera ibyo rero bituma ubukungu bwacu natwe buhungabana so rero abantu mukomeje kugira ubwitange mukomereza aho ngaho muri abantu b'abagabo bakomeje kuvuga bati rwohe turakomeza kubashakishiriza namwe turabakunda cyane mukomeze mukore subscribe mukomeze mukunda ibiganiro byacu turakomeza kubakurikiranira kugira ngo tumenye neza dore ko hari ikintu cyadutse cyo gufata inkunga z'abantu babakene abantu ugasanga baziriye ntagari ibyo tunenge kandi nanone abacuruzi batagira gahunda usanga bahana n'abantu gahunda ugasanga bari kuzica ugasanga abantu batoya babyice waruzi ko ari burya saa sita agiye kurya saa kumi nzara yaba yamwishe so rero abantu bajye bagira gahunda no mu bintu bakora byose nibwo Afurika tuzatera imbere tukabasha kwiteza imbere kuko niba ibintu biba byateguwe mbere dore ko abantu bo hanze usanga barafashe n'imico y'abantu baho usanga bakora nk'abazungu by'umubwiye ngo ni saa mbiri abazi ko ari saa mbiri nyine nta kindi kindi abazi ko kiri bubyice iyo gahunda iyo rero ibintu bivuye saa mbiri bikagera saa tatu saa yine saa tanu saa sita abantu bataragira ibintu ari ibyo biribwa bashyiriye abantu burya ntago aba ari byo ujye mukora ariko mukore nk'abantu uzi nyine nk'abantu bashaka gutera imbere no mu mutwe byose birajyanirana no kubahiriza amasaha bikajyanirana kuko burya ikintu cya mbere kiba gihenze mu buzima ni amasaha ibintu udashobora kugarura ni amasaha amasaha ntushobora kuyagarura iyo rero ufashe igihe cyawe ukacyangiza cyangwa icyawe ukacyicira mu cy'abandi burya uba wishe ibintu byinshi cyane reka rero tubashimire cyane turakomeza kubakurikira kino gikorwa kugeza kirangiye mugira ibihe byiza cyane mu minsi ishize nibwo muri uyu murenge humvikanye uruntu rwo gutanga ibiribwa ntibigere kubo bigenewe
ibi byaje kugira n'ingaruka ku muyobozi w'umurenge dore ko umuyobozi w'umurenge wayoboraga uyu murenge kuri ubu ngubu atakiyoboye umurenge uri kuyoborwa n'umusimbura umuhagarariye yitwa Ive bamwe twaganiriye ariko batigize bashaka ko twakoresha amwe mu majwi yabo n'amashusho batubwiye yuko nta biribwa bigeze babona Marcel aba mu gihugu cy'Ubufaransa numwe mu banyarwanda bakunda igihugu cye ndetse naho yavutse yumva ko nta muturage wakabaye agira inzara waho yaturutse ibi biribwa tubibutse ko bingana na toni 10 harimo toni 5 z'akawunga na toni 5 z'umuceri kuri ubu ngubu ariko ntituramenya amakuru niba ibi biribwa byatangiye guhabwa abaturage dore ko tukiri mu rugihirahiro bamwe badukura batujyana handi ngo bagiye kutwereka aho ibiryo biri twasabye ko batwereka aho bari gutanga ibi biribwa maze tukibariza abaturage bakatubwira uko bari basanzwe babayeho ukomeze mwirinde mukaraba amazi meza intoki buri kanya nyuma y'iminota 30 fata amazi n'isabune maze ukarabe umva radio maze wubahirize amabwiriza guma mu rugo ubahiriza amabwiriza ministeri y'ubuzima yashyizeho kugira ngo ubashe kwirinda unarinde nabandi kugeza ubu ngubu mu Rwanda hamaje kugaragara abantu y'iki cyorezo bagera kuri 89 ubu dukora inkuru niyo mubare dufite bashobora kuba biyongere cyangwa bagabanyutse nimugubwe neza cyane turabakunda bye bye